Murakoze cyane nitwa Rosemary Mbabazi nkaba ndi minisitiri w'urubyiruko. Mwatangira mutubwira inzego z'urubyiruko uko zihagaze ndetse n'uko zigenda zihagarirwa kugera ku rwego rw'igihugu. Murakoze cyane, dufite itegeko na politiki nshya y'urubyiruko yo guteza imbere urubyiruko yemejwe na guverinoma mu 2016 yerekana inzego z'urubyiruko. Inzego z'urubyiruko zirubatse kuva ku rwego rw'umudugudu ukagera ku kagari, ukagera ku murenge, ku karere no ku rwego rw'igihugu, bahagarariwe na komite ku rwego rw'igihugu, ariko nanone bakaba mu nteko ishinzwe amategeko kugira ngo bifatirwe n'ibyemezo nabo babifitemo uruhare. Aba batowe ku rwego rw'akarere bahagarariwe muri njyanama imeze nka board of directors ku rwego rw'akarere. Aba batowe ku murenge nanone bahagarariwe muri njyanama. Ku nzego zose bagiye bahagararirwa, ariko nanone ku rwego rwa East African Community nanone barahagarariwe, dufite umudepite uhagarariye urubyiruko muri iyo nteko. Bigaragara rero ko mu rwego rw'igihugu, mu gihugu cyacu urubyiruko ruhawe agaciro cyane, no mu muryango wacu FPR Inkotanyi harimo abakomiseri ubundi bari 10, ariko baravuga bati tugomba gukuramo inshuro ebyiri, ubu harimo abakomiseri 20, kandi izindi nzego zitageze ziyongera. Ni ukuvuga yuko igihugu cyacu giha agaciro urubyiruko kandi bafitiye icyizere ko bashobora. Muri kiganiro turibanda kuri diaspora. Ese nka minisiteri y'urubyiruko hari imikoranire mwa mufitanye na diaspora nk'intara ya gatandatu, cyane ko nayo ifite inzego z'urubyiruko? Murakoze cyane, dukorana na diaspora cyane duciye muri minisiteri y'ububanyi n'amahanga. Hari n'ibikorwa dutegura tugakorana, ariko tunyuza kugira ngo bigire coordination, bigire gahunda, umuyoboro umwe two kugira ngo dukorane buri umwe wese. Tubicisha rero muri MINAFET, muri minisiteri y'ububanyi n'amahanga. Hari n'ibikorwa bitandukanye twagiye tugira mu bufatanye. Hari forum yigeze gutegurwa y'urubyiruko na His Excellency yagiyeyo aganira nabo, none twabikoranye na MINAFET, minisiteri y'ububanyi n'amahanga, aho yabereye iyo forum yabereye Dallas, Texas. Nanone tujya duhuza urubyiruko ruturutse mu mahanga nibwo mu gihugu cyacu. Ubu tumaze kubikora inshuro ebyiri, ubu gutwina na rwungano tugakorera itorero bakajya n'uruhare muri Youth Connect inkera y'imihigo. So tubikoze inshuro ebyiri umwaka ushize 2017 bwari ubwa kabiri, kandi twagize ubwitabire bw'urubyiruko rwawe muri diaspora rugera ku bihugu ruturutse mu bihugu 16. Turacyateganya n'ibindi byinshi cyane bitandukanye, aho tudevelopinga kuri website yacu, turimo dushyiraho amakuru, turimo turadevelopinga information pack izajya kuri website yacu kugira ngo urubyiruko aho ruri rwose rubone amahirwe ari mu Rwanda. Niba hari akazi muri sosiyete nini, niba hari consultancy nini bashobora kubikora, turimo turadevelopinga, turimo turubaka amakuru menshi atandukanye tuzadushyira kuri website yacu ku buryo urubyiruko ruri muri diaspora yo mu mahanga tuba twumva ari urubyiruko rw'u Rwanda, ari imbaraga z'u Rwanda, nibyo bagenewe. Kuko mu gihugu ho tubafitiye centre z'urubyiruko zitwa Youth Empowerment for Global Opportunities. Mu turere twose tw'igihugu dufite centre 32, twoherezayo information yose cyangwa amakuru yose ajyanye, niba hari amahirwe y'umurimo, niba hari consultancy zikenewe, niba ahakenewe serivisi z'urubyiruko tukabyoherezayo. Turatekereza tugiye rero gushyiraho forum y'urubyiruko ruri mu mahanga kugira ngo rugire ubumenyi biba mu gihugu cyabo, ariko bashoboye bakaba banabigiramo n'uruhare. Hari ibyo mukomeje muvuga muti ku bari mu gihugu habaho kubamenyesha uburyo bwo kuvuga ngo amahirwe y'umurimo ahari. Kuri ubu ngubu abanyarwanda muri rusange urubyiruko rugize kuri 28%. Mu bijyanye n'imibereho myiza, usibye wenda mu masantre ahari, hari ikindi minisiteri mushinzwe yabigenera urwo rubyiruko kugira ngo mu rwego rw'imibereho myiza bigende neza? Dufite nk'inkingi eshatu dukoreraho duteza imbere urubyiruko. Icya mbere ni ibijyanye na ekonomi, ubukungu.
icyaka biri mu bijyanye n'imibereho myiza imibereho myiza irimo cyane cyane ubuzima bwabo bahagaze bate kugira ngo bagire imbaraga n'ubwo bukungu bakeneye ubuzima icya gatatu ni indangagaciro values and ethics zikeneye kugira ngo urubyiruko rw'u Rwanda rugomba kuba rumeze rute rutandukanye n'urundi rubyiruko rw'ahandi mu bijyanye n'imibereho myiza rero mwarimu yavuze twibanda cyane cyane ku buzima bwabo kuko bavuga ko a health nation is a wealth nation igihugu gifite abaturage bameze neza bafite ubuzima buzira umuze nicyo gihugu gifite ubukungu bukomeye niyo mpamvu rero wahoze uvuga 28 niba abandi bari hagati y'imyaka 16 na 30 ariko abari hasi y'imyaka 30 bose bagira hafi 70%. Ubu rwose ni urubyiruko rumwe rukura ruzamuka cyangwa bakiri abana bazamuka ni imibare rero munini cyane ubona yuko tutawitayeho ntabwo tuba tuzi ejo ko azaba hameze kandi ejo uhategura uyu munsi bakunda rero imibereho myiza cyane cyane dukora ibikorwa bitandukanye iyo mujya mwumva byitwa Youth Connect Youth Connect ifite series nyinshi cyane zitandukanye cyangwa ibyiciro bitandukanye hari Youth Connect Convention ya indi yahuza igihe cy'inama y'umushyikirano ihuza diaspora ihuza abaturutse mu gihugu ibyiciro bitandukanye abikorera abari mu makoperative abari muri za kaminuza ababana n'ubumuga abo mu matorero n'amasengero so kategori zose z'urubyiruko tukazihuriza hano kugira ngo zumve icyerekezo cy'igihugu zimwumve uruhare rwabo kuko hari icyo bibasaba niba batagize uruhare bumva nk'aho ari second citizen bumva nk'aho ari icyiciro kindi n'abandi bakumvana nk'abandi ariko nyine tuba tubereka ko nibo ba mbere n'abaturage ba mbere bagomba no kumenya igenamigambi igihugu rifata kugira ngo bazabigiremo uruhare ariko n'imbere n'ahazaza nibo bafite igihe kinini cyo kubaho ku mibereho myiza rero mu kubabanisha iriya gahunda ya Ndi Umunyarwanda yatangiranye n'urubyiruko tuyita Youth Connect Dialogue twazengurutse intara zose no mu turere no mu mashuri makuru na za kaminuza tubaganiriza tubabwira yuko amacakubiri yaranze igihugu cyacu ntabwo bagomba kurangwa nayo kuko bavukiye muri generation nziza hari ubuyobozi bwiza hari imiyoborere myiza twumva tutifuza yuko bagende cyangwa bagire n'ibisigisigi byayo gahunda y'Ndi Umunyarwanda bayigira iyabo bahanga ibihangano byiza indirimbo ikinamico batangira no kujya gutanga ubutumwa hirya no hino dufite n'amakoperative yabo cyangwa clubs zishyize hamwe zirimo gahunda y'ubumwe baturuka mu karere kamwe bakajya mu kandi karere bajya kwigisha abandi ukuntu bagomba kubana nk'abanyarwanda twabanje kubibonera mu karere ka Gisagara tugiyeyo urubyiruko bamwe bafite ababyeyi bafunze kandi abo babyeyi babo bafunze bishe bagenzi babo abaturanyi babo abo bana kandi bamwe ababyeyi babo batakibaho barandi bishe muri jenoside yakorewe abatutsi bishe gusanga ni groupe ebyiri zitumvikana kandi bose bafite ibibazo bisa bameze nk'impfubyi umwe yakatiwe igihano cya burundu ufungwa burundu undi n'ababyeyi bose ntibariho barabishe muri jenoside ugasanga bose bafite ibibazo bahuriyeho ariko ntibavugana tuhuye muri iyo gahunda ya Youth Connect Dialogue cyangwa ya Ndi Umunyarwanda nibwo bwa mbere bavuganye baravuga ati nibwo bwa mbere tuvuganye wa mwana najya mubwire ko ndakwanga naho yaca agase nshaka kuhaca ndambwira ati mvugiye ibintu ahubwo batari kose ubundi turapfa iki ko tutagize uruhare muri ibyo bintu byose amateka yacu ko tutayagizemo uruhare kuki tubitindaho batangira ngo bavuga bati hari n'abandi bameze nkatwe dukeneye kujya kubafasha abo bakobwa bishyira hamwe n'abo baturanye bose barabasensibiriza bose bumva kimwe bishyiraho kirabu igenda ifasha urubyiruko hirya no hino mu guhindura imyumvire no kugira ubumwe bw'abanyarwanda cyane cyane bishingiye ku rubyiruko hari na gahunda zitandukanye cyane cyane zishingiye ku bibazo bahura nabyo nko ibiyobyabwenge mu maze iminsi mwumva dufite rero gahunda ubukangurambaga bugenda muri za kaminuza muri za secondary schools mu mashuri ya secondary kubasanga mu ibikorwa byabo bitandukanye kubasura mu turere kongerera imbaraga inzego z'urubyiruko zihagarariye abandi na kampeni zitandukanye zigenda dutangamo ubutumwa kugira ngo ibyo bikorwa babivemo kuko ari bibi ni mu mibereho myiza no kujyana ikibazo cy'icyorezo cya sida nabwo ubukangurambaga dukora nanone kurwanya ingengabitekerezo ya jenoside nayo ni gahunda tugira nanone tukajya na gahunda cyane cyane y'abakobwa b'abangavu batwita imburagihe bagatwita hakiri batararangije amashuri bagata ishuri bakabaho mu buzima bubi ubwo nabwo ni ubukangurambaga dukomeza kugira ngo tuzagire urubyiruko rusobanutse nuko baba bafite ubuzima bwiza so ni gahunda nyinshi na siporo dufite na porogaramu ya talensi kugira ngo tutangire ku ayidentifaye cyangwa kureba impano zabo bafite hirya no hino kugira ngo tuziteze imbere ni gahunda nyinshi cyane mu mibereho y'urubyiruko dufite ni nacyo dushinzwe
Murakoze nyakuba ministre wenda tugaruke ku bijyanye n'ubuzima bw'uburezi igihugu cyacu gifite politike yo kohereza abana hanze bakajya gutyaza ubwenge ariko usanga hari abatagaruka ese nka ministeri mubivugaho iki mubona iki kibazo cyakemuka gite kugira ngo bagaruke mu Rwanda bateze igihugu cyabo imbere murakoze uko tukibona u Rwanda ntabwo ari akarwa ntabwo ari island ntabwo ari ikirwa ntacyo bidutwaye bagiye bakagira ubuzima bwiza bakagira intego bakabona icyo bakora nubwo nge tuba dukwirakwiza hirya no hino kuko buriya hari ibihugu muri Afurika bibeshejeho na remittances z'abenegihugu baba bari mu mahanga byaba byiza bagarutse mu gihugu cyacu bafite ubwo bumenyi kuko buriya bagiye mu mahanga tubita indangamirwa urubyiruko rujya kwiga mu mahanga rwose twita indangamirwa misiyo yabo ni ugushaka imbuto n'amaboko y'igihugu cyacu imbuto n'amaboko ni partnerships ni igihe babonye hirya no hino ubwo bwenge batyaje success story babonye bakayizana bakayishyira mu gihugu cyacu hari abagiye bagaruka bagakemura ikibazo cy'amazi ari mu turere hirya no hino hari abagiye bagaruka bagashinga sosiyete zitandukanye zita ku baturage kububakira hari abagiye bagaruka bakajya mu by'ubuvuzi hari abagiye bagaruka bashinga amashuri hari benshi bagiye bakora ubucuruzi ubona ko ari byiza cyane kuko nabo bwo turabukeneye agarutse akatanga umusanzu wo kubaka igihugu akaza agashinga agahanga akazi cyangwa akabona opportunity yindi akagakora agakora akazi neza cyane icyo twifuza ariko anagumyeyo akabona amahirwe akabona sosiyete nziza cyane zimutyaza ubwenge kurushaho tuzi ko ari ubwenge bwacu buri ahantu kandi bufite uruhare baba contributing igihugu cyacu cyangwa abagira uruhare mu guteza imbere igihugu cyacu ntabwo rero tubafungirana ngo ku buryo ugiye ntitugaruka twumva twifuza yuko bahagaruka bagatanga umusanzu wabo kuko n'igihugu kiba cyarabashoyeho byinshi cyane ariko bagiye bakabona icyo bakora bakitoza bagakora za internship mu organization zitandukanye bakabona ubumenyi butandukanye bwinshi cyane bakazagaruka bamaze kubwuza abana guhanga innovations zidasanzwe nabyo ntacyo bidutwaye ubundi tugarutse ku bijyanye n'umurimo iyo urebye muri iki gihe usanga urubyiruko rwinshi yaba urwize n'urutize abenshi n'abashomeri hari n'ibyo bigeze gukomeza bavuga ngo mugire abasantire mukababwiramo opportunities y'imirimo ahari nka minisiteri ibareberera haba hari ikintu gukora cyangwa se n'izihe ngamba mufite kugira ngo ikibazo cy'ubushomeri mu rubyiruko gikemuke ikibazo cy'ubushomeri ntabwo ari u Rwanda gusa ukihariyeho ni ikibazo no muri ibyo bihugu byateye imbere ikibazo cy'ubushomeri ni ikibazo cy'ingorabahizi buri wese abona ko ari ikibazo kuko urubyiruko ni urwa Afurika rwo ni rwanda rwinshi cyane kurusha abandi abatuye uwo mugabane ngo nabwo mu rwego rwagutse ariko mu rwego rw'igihugu cyacu impamvu banashyizeho na minisiteri yihariye y'urubyiruko ni ukugira ngo twite ku buzima bw'urubyiruko umunsi ku wundi mu bufatanye n'inzego zitandukanye dufite foramu duhuriramo yitwa national employment program ni gahunda ya kora wigire hari ibikorwa bitandukanye dushyiramo bitangiye ku bumenyi ushobora kurangiza kaminuza cyangwa kaminuza ariko ukabona mbese ubona akazi dufite porogaramu yitwa conversion ukonvatinga bwa bumenyi bwawe ukabona training cyangwa amahugurwa y'amezi hagati atatu n'atandatu ukiga undi mwuga wa handzone ushobora kwiga kudoda ushobora kwiga kuboha ushobora kwiga gusudira ikintu ushobora gutuma uvayo ugahita ubona akazi uwo mwanya ikibazo dufite cy'urubyiruko rero izo opportunities zihari ariko ni mindset imyumvire aravuga ngo ngiye wanjye kaminuza ngo ngiye gusudira ngiye kubaza ngiye kugira gute ibyo ni iby'abatarize kandi ibihugu byateye imbere twabonye yuko abenshi babona akazi cyane vuba vuba naho bari mu mahanga hirya no hino bakora kajereba bakora amahoteli bakora amaresitora bakora nijoro bakora ibintu bya bindi hano mu Rwanda basuzugura kandi bikababeshaho ni hano rero tuba dukangurira urubyiruko ngo ayo mahirwe yose abonetse ntusuzugure akazi utegereje akazi ko mu biro gusa akazi ariko kose katagutesha agaciro kuko hari imirimo mibi kwigurisha kwicuruza iyo mirimo ni mibi cyane ariko akandi kazi kose ntagire akazi asuzugura ubwo navugaga izo porogaramu zihari zo kubaha ubumenyi n'igihe gito amezi atatu atandatu n'iza TVET n'iza TSS mu bigo by'imyuga bakabyiga kugira ngo yongere kuri ya degree amahirwe abonetse yahita akoresha ya degree ariko niba hari ikintu atangiye hano na hangaha ntabyicaye akora ubusa ikindi ku bashaka kuba ba rwiyemezamirimo
kuko hari abashobora kuba bafite employability skills cyangwa entrepreneur ashaka kwihangira umurimo wawe ushaka kwihangira umurimo dufite ikigega cyitwa BDF Business Development Fund leta yashyizeho kugira ngo ushaka kwihangira umurimo ari urubyiruko n'umugore leta imuha ingwate kuko ikibazo cy'urubyiruko cyinshi ni ingwate ni garanti aravuga ati ingwate nta yinjira ntayo nabona singirizo singira ikibanza kandi ibyo bari bonsaba muri banki sifite imodoka ubu se ndatanga iki leta irabyumvira ngo tukadugushe twe tukwishingire nk'ingwate yawe tugushingire hagati ya 50% na 25% niba ufite umushinga ujyane muri BDF iwusuzume niba biri bankable project iteguha 25% nk'ingwate wowe ukishaka 25% niya speech yo kugira ngo bigire niyumva ko ibintu byose ubibonere ubuntu ikintu ubonere ubuntu ntabwo ugiha agaciro cyane nk'icyo waruhiye icyo wabiri icyuye igihe agaciro icyo amafaranga wakoze wayikoreye uraha agaciro ntushobora no kuyasesagura niyo mpamvu tuvuga ngo mushake 25% uyabona ute mwishyira hamwe niba muri mu ishuri mutajya kwizigama igiceri amafaranga 500 ayo wabona za buruse yari afite aho ababyeyi yarahaye tike akaba yagenda hamwe na hamwe akizigama ku buryo ngayo niyo aba ari 25% akeneye kugira ngo BDF imwishingire 25% ariko nanone dusaba institutions zose abikorera na leta na civil society kugira ngo ifungure amarembo bakore internship nujya guhanga umurimo kwihangira umurimo ahangira agakora muri company ya printing cyangwa ya ifotora kugira ngo amenye bigenda bite bikora bite ni naho dushyira imbaraga cyane cyane muri apprenticeship muri internship kugira ngo bimenyereze umwuga aho niho dushyira imbaraga cyane cyane utimo turasaba abikorera kugira ngo babahe internship ariko no kurwanya urubyiruko ngo mugende mwige kuko kenshi baba bavuga bati ndajya gukora internship ntacyo bampaye nta mafaranga ukamubwira ngo aho wari ugiye kukurwa ubumenyi iyo uza kuba witangiye amafaranga wari kwirihira niba ubonye serivisi y'ubuntu ngwino wige ubigire mu cy'umutima uba ufite intego uzahava hari icyo ufite hari gahunda rero nyinshi cyane mu rwego rwo kwihangira imirimo n'abafite imirimo basanzwe cyangwa batangiye kampani kugira ngo dushishikarize cyangwa dushyigikire abatangiye Youth Connect Awards dutanga buri mwaka kuva mu 2012 dufatanyije na UNDP ubigiye kuba scaled up ku rwego rwa Afurika dutanga support cyangwa grant ku rubyiruko rwihangiye imirimo niba rimaze amezi 6 kugeza ku myaka 3 ibarekana proof of concept ko warikoze ko bishoboka kubaho dushobora kureba imishinga ishobora kugira ati imirimo myinshi cyane tukayitera tukayiha support iyo support nayo ntabwo tuyibaha kenshi kashi tugura ibikoresho bakeneye kurubyiruko ntirworoshye ushobora kureba amafaranga tugenda ati ndashaka gukora ibintu nk'ibi yashyika hanze akabaguzemo moto kandi yarakubwiye ngo ni uruganda cyangwa akabakozemo ubukwe kandi yaravuze ngo agiye kubaka turavuga ngo turabitanga tugasinya amasezerano n'akarere tugasinya amasezerano na rwiyemezamirimo tugasinya amasezerano na banki ku buryo azana ikintu kigaragara cyo agiye gukora bakabona kumutransferinga ayo mafaranga iyo ni grant ni imishinga 30 buri mwaka duha grant iturutse mu turere twose so ni ukugerageza ariko niyo mpamvu tugashakisha abafatanyabikorwa mu bijyanye na environment dushaka iyo mishinga kugira ngo tubashyiremo ubujyanye na energy ibi saving rwongereza gukora imishinga itandukanye ikoresha mu turere kugabanya ibicanwa bikoresheje amakara kuko gisenya amashyamba naho harimo project imwe dukorana abari mu buhinzi hagiye barimo gukora byinshi cyane bagera kuri 800 tugenda dushakisha sectors zitandukanye ibyo twakorana kugira ngo urubyiruko rubone akazi mubona nibura hari urubyiruko rubyitabira se ku buryo mwavuga ngo tugeranyije n'abari hanze bakeneye akazi imishinga twakira muri za sector zitandukanye tubwiye mbona babyitabira byatangiye batabyumva ariko twabonye iyo babonye bamwe babikora bakabona bitunganye bakabona bameze neza byatangiye gukunda ubu dufite urubyiruko 800 bari mu buhinzi ubundi buhinzi babona bamwe ngo barasaza ariko ubu ngubu baravuga bati umuntu average imyaka y'umuhinzi imyaka 55 kandi igihugu cyacu kiriya globest gishingiye ku buhinzi niyo tutagira urubyiruko rubijyamo ngo rubimodernizinge rugire sivila rugire neza cyane mu buryo bw'iterambere ubuhinzi bwacu buzasubira inyuma rero tumaze kubona urubyiruko rugera kuri 800 ruri muri value chain ni uruhererekane rwose rw'ubuhinzi hari abari mu nganda hari abari mu buhinzi hari abari mu ndabyo horticulture hari abari mu makusanyirizo y'ibirayi bari hirya no hino ku buryo biduha icyizere ko n'abandi bashobora kubikora kuko iyo babonye urugero rwiza urubyiruko rwose ruhita rwumva ko birashoboka bagahita babijyamo no guhindura imyumvire nyakubahwa minisitiri
hari urubyiruko rudukurikiranye ruri hirya no hino ku isi ariko noneho harabura ukwezi kumwe ngo Abanyarwanda ndetse no ku isi yose twibuke Abatutsi baze Jenoside n'iki mwabwira urubyiruko n'iki urubyiruko rugomba kwitwararika rwitware rute haba ruri mu Rwanda ndetse n'uri hanze y'igihugu murakoze dufite gahunda twatangiye n'inama y'igihugu y'urubyiruko kuva mu 2015 yo kwibuka urubyiruko bagenzi babo bajize Jenoside yakorewe Abatutsi tubikora rero mu kwezi kwa kane twibuka n'abandi ariko mu kwezi kwa gatanu tubikora umwihariko impamvu tubikora ngo urubyiruko rwibuke bagenzi babo ni uko bibuka bati zari imbaraga z'igihugu weze kuba zikiriho tuba tugeze kure cyane ariko banumve yuko abo bose bagiye ni ukubera ko hari ubuyobozi bubi banishimiye ubuyobozi tugezeho ariko banibuka ntiduheranwe n'agahinda tuvuga ngo baragiye twatakaje ngo duhere muri icyo gihe ahubwo tugomba gukora cyane kugira ngo twese ikivi cyabo rero ukwezi kwa gatanu twibuka urubyiruko rwazize Jenoside yakorewe Abatutsi mu 1994 ndashishikariza urubyiruko rwose mu mahanga hose rwose bwegera ambasade aho ziri hafi yaho abo mu mashuri muri za nzego muhoze muvuga barimwo nabo babikore bumve ko biri mu Rwanda bibareba nabo birinde amacakubiri kuko batubwira yuko amacakubiri urubyiruko rwo mu Rwanda bavuga bati ibintu tubwira ni byiza ariko si ababyeyi bacu amacakubiri ahembera ingengabitekerezo ya Jenoside cyane cyane ngira ku mashyiga amashyiga yo muri diaspora cyangwa mu gihugu cyacu kenshi ni ku mbuga nkoranyambaga aho bakura amakuru kuko bamwe baza mu Rwanda bakabona amakuru ibyo abavuga u Rwanda n'ayo rusebya barusenya baruharabika batanga amakuru nyayo kuko barayazi ari ku mbuga ari ku internet ari ahantu hose batanga ayo makuru ariko nanone barwanye abapfobya barwanye abatemera ko Jenoside yabaye kandi kuko yarabayeho buri munsi abizi bumve ko icyo kintu ari icyaha ntibakirekeye n'abanyapolitike bakirekeye ambasaderi bakirekeye ukuriye diaspora yabo barigira ibyaha bajya kwibuka bifatanye n'abandi ariko urubyiruko rwumva ngo nk'umunyarwanda akavuga ati turarushye turi mu kiruhuko rwose twarushye mu ishuri ubu ni umwanya wo kuruhuka nta mwanya wo kuruhuka nibabyuke bajye gutunganya inzibutso nko mu Rwanda bo banihaye gahunda bo mu Rwanda n'ubu kwezi kwa kane baza bakora inzibutso zose aho ziri no gufatanya n'abandi gukora imirimo y'amaboko kubakira batishoboye abo mu diaspora bashobora kutabibona ariko nibura bakora ibikorwa byinshi bafatanya n'abandi kwibuka banavuguruze ayo makuru yabari bwandika kuko ubu kwezi ntitwakugeramo hari abazandika byinshi cyane bavuga ibitari byo bihabanye n'ibiri hari kuri tere nabo bajya batanga ayo makuru ariko banitabire mu kwezi kwa gatanu banibuke tugarutse rero ku bijyanye n'uburezi hari abanyeshuri bajya kwiga hanze akenshi mwa biriya bihugu habaho gukoresha ibiyobyabwenge hari n'iki cyemezo medike iherutse gufata cyo kuvuga ngo abanyeshuri bagiye kwiga hanze bamanze basuzumwe ko ku bijyanye n'ibiyobyabwenge haba hari imikoranire mwebwe mwa mufitanye na medike kugira ngo mukomeze kurwanya ibiyobyabwenge cyane cyane kwa ruba rubyiruko rujya kwiga hanze imikorana ya minedike ihoraho igahunda ni nyinshi cyane dukorana na minedike mu bufatanye ariko ku bw'umwihariko gukorana n'ibiyobyabwenge n'imyitwarire tubyita risk behaviors imyitwarire yose ni kuko ntihanye kwiyandarika atanyuye ibiyobyabwenge tubakora ibitorero iyo bagiye kujya mu mahanga cyane cyane abo tuba tuzi uko bagiye n'abagiye kuri privé n'abagiye kuri leta buruse ya leta tubahuriza ahantu hamwe tukabaganiriza indangagaciro ni nko kubaha package niyo mugiye mugomba kwitwara gutya dore u Rwanda rusa gutya nawe usabwa ibi nk'umunyarwanda nk'urubyiruko rw'u Rwanda nk'ejo hazaza h'u Rwanda dufatanya rero cyane cyane na ambasade kubakurikirana kumenya uko babayeho ubu ngubu turashaka no kubishyiramo imbaraga cyane kugira ngo tujye tumenya na real skills bafite ubumenyi budasanzwe bafite twe tudafite hano mu gihugu kugira ngo tubiyambaze rero tubaha cyane cyane uburere no kubabwira indangagaciro ziranga abanyarwanda na kirazira nibagenda bakitwara mu buryo bunyuranyije n'umuco wacu bamenye ko ari kirazira ntibagende mu mahanga ngo bahite baba abanyamahanga bagomba kugenda bakaba abanyarwanda nyabo bakagira identity yabo bitwara neza kuko nta n'indangagaciro zacu ni ziri univasi usanga zihuye n'ibindi bihugu byinshi ariko twe tuba twishakira ko bagira umwihariko wawo iyo gahunda rero yo kurwanya ibiyobyabwenge mu banyeshuri uvuze ko wenda babisanga mu mahanga ariko na hano bituruka mu mahanga bikahasanga usanga ari gahunda imwe tubaha kimwe n'urubyiruko ari mu mahanga no mu gihugu cyacu
abubyuko cyane mu mahanga ukunda kukurikira abastari ugasanga ari abastari akunda yemera umustari akabakoresha ibyo bintu ni ukuvuga yuko agomba kureba niba ajya no mu mahanga aturanye n'ubizima iyo yabireke niba ari umuhanzi nawe akaba yumva ari umuhanzi aturanye n'ibyo bintu byiza by'ubuhanzi ariko biriya bindi bindi bibi bimwangiza ubuzima abireke ni ukuvuga na perezida wa repubulika ajya abibabwira akababwira ati mugende mujonjore mukuremo ibizima bibubaka bibubaka n'igihugu iyo birasenya bidafitiye akamaro n'igihugu kitafitiye akamaro mubireke nibyo rero tubashishikariza cyane cyane tubabwira yuko basabwa byinshi kuko igihugu cyabahaye byinshi iyi ni wa nashinje ryo ni radio ya diaspora nyarwanda ariko igara ifite intego yo kugaragaza amakuru nyayo yizewe ku gihugu nibwo bwa mbere mwiyumvishe nibwo bwa mbere mpuye nayo ariko kuyumva nayibonye kuri social media nkabona kuri twitter nkabona ibyo mu kuvuga abo yahuye nabo cyane cyane nkabona nayimenye cyane nuko ari urubyiruko so nahise mbimenya kuko ari urubyiruko ndakurikira mbona ni urubyiruko ariko n'umuyobozi wanyu wamvugishije no ntungira interest cyane kurushaho nta gundi nari bwahure nabo ariko nta nubwo nari nzi ko nabibonye kuri social media hari partnership na one nation rero ndumwa mutiganya kuri yego twabyigaho cyane cyane ko tuba dushaka duteza campaign zitandukanye turakorana n'amaradio yo mu gihugu cyacu n'izindi media houses nabo twakwifuza gukorana nabo cyane cyane kubera yuko bagira ku rubyiruko rwinshi aho tutari numva ntacyo byaba bitwaye dukorana partnership twabyigaho ariko hari abadukurikiranye bari mu bihugu bitandukanye barabona turi kumwe na ministre Rosemary ese ubundi uri mu ntoki mu buzima busanzwe ukunda iki ni igiki ndanga si imikino mukunda ni iyihe ibintu by'urubyiruko murakoze cyane Rosemary ni umubyeyi ufite abakobwa babiri n'abahungu babiri nkaba ndi umubyeyi cyane cyane ukunda urubyiruko cyane cyane ikintu nkunda kubumva n'ubusanzwe nkunda kumva icyo umuntu atekereza kugira ngo aricyo mba nimba ndibwige ku muntu nkaba niteguye kwiga kuko buri munsi uko bukeye ndavuga ngomba kugira ikintu ntahana kuko iyo wageze igihe cyo kuvuga ngo narabimenye byose ntugarukira kwiga rero nkunda kumenya ibishya nkunda guhura n'abantu batandukanye kugira ngo numve imitekerereze y'abantu batandukanye mu mikino cyane cyane ntabwo nkunda cyane football ni iki ariko koga swimming ikindi nkakunda umuziki ariko nkakunda umuziki cyane utuje iyo ari wubaha imana wo ni akarusho hanyuma nkakunda cyane cyane nkuko nababwiye urubyiruko n'ubusanzwe kuganira nabo kubumva uhora wumva bafite ibitekerezo bishya ukatangara hari ubwo muganira ukumva bari mu yindi si ugerageza kwegera ngo wumve iyo si yawe barimo ubyumve kugira ngo ushobore kubafasha ujya ugira umwanya ukagira ubu tubwiye ko ukunda indirimbo cyane cyane zituje ugira umwanya wo kuvuga uti reka njye aha n'aha ngende mparuhukire numve muzike cyangwa se wenda hari umuhanzi runaka naba nzi wowe ubwawe uvuga uti uyu nguyu ndamwemera ntabwo ari kenshi uretsenda ku cyumweru cyangwa nko ku cyumweru nabwo ariko iyo mbonye akanya gato mba ndi kumwe n'abana kuko niko mba nifuza kugira ngo nabo mbaho uburere mbakurikirane hafi nta kenshi kose mba ndi njyenyine ngo nicara ahantu wenda mbumve niyo nshatse kumva iyo muziki wenda mba ndi kumwe nabo rero ako kanya gato gashobotse mba nshaka kugaprofita ngo mbe ndi kumwe nabo ubu bivuze ngira ngo njyewe siniyibuka cyane ahubwo nibuka bo kugira ngo bo bazagire ubuzima bwiza kugira ngo bagire uburere bwiza ni ikiguzi umuntu aba yahisemo kugira ngo yite kubabyaye cyangwa kubarera turabashimiye akandi mwageneye One Nation Radio murakoze cyane.